akoye akanambwira ijwi ry'ihumure ati humura nzakuramiza amaboko akiza. Hararohamye mu nyanja y'ibyaha, nta byiringiro nari mfite byo kuvamo, maze Umukiza yumva gutabaza kwanje, abari uramo none ndiho. Urukundo rwankuyemo nubwo nari nabuze uwamfasha. Urukundo rwankuyemo nari nabuze umfasha, mbona Yesu. Urukundo rwankuyemo ubwo nari nabuze uwamfasha. Urukundo rwankuyemo nari nabuze umfasha, mbona Yesu. Muhaye umutima wanje mushikamyeho, nzoja ndirimba iteka icubahiro ciwe. Urukundo nyakuri nzoja nduririmba, niwe nkesha kwizera n'urukundo. Urukundo rwankuyemo nubwo nari nabuze uwamfasha. Urukundo rwankuyemo nari nabuze umfasha, mbona Yesu. Urukundo rwankuyemo nubwo nari nabuze uwamfasha. Urukundo rwankuyemo nari nabuze umfasha, mbona Yesu. Sashimwe igitero cya nyuma ndakibatuye uretse kimuneka.
ukize niwuzokurokora umurabukaze ategeka inyanja zose zikamwumvira arashaka kugukiza uyu munsi urukundo rwamuyemo ubwo nari nabuze uwamfasha urukundo rwamuyemo nari nabuze umfasha mbona Yesu urukundo rwamuyemo ubwo nari nabuze uwamfasha urukundo rwamuyemo nari nabuze umfasha mbona Yesu. Zirateni Emmanuel Imana hamwe n'abantu Zirateni Emmanuel Imana hamwe n'abantu ibibazo ihangane ubibwire Yesu azi ibibazo byacu ntakimunanira n'umwami wacu mwiza usumba byose iyo ufite ibibazo ihangane ubibwire Yesu azi ibibazo byacu ntakimunanira n'umwami wacu mwiza usumba byose.
wawe kera isi ya none niyo Sodoma ibyakorerwaga muri Sodoma ahubwo bongeye kubindebe Imana nayo yaribahiriye iby'isi ya none n'ibitimanye nta kabuza izayirimbura reka nibukehe wamugana kuwawe wowe na wundi n'umwami Dawidi ati mana yanjye unyuhagire ndera undebe mu mutima wera mana hisha amaso yawe ibyaha byanjye nontererane mu rubanza ngomezi ibirenge byanjye ku rutare unyikirize nzaba uwawe ntutinye so yiteguye kukwakira umutima wanduye arawushaka ngwino arabishoboye ntutinye so yiteguye kukwakira umutima wanduye arawushaka ngwino ibyawe byose arabishoboye wiganya cyane wirira cyane nshuti ukomeze kose tushima Imana kuko hari abakwifuza bati icyo mbana njye nkabera muriya tugira kwihangana wiganya cyane wirira cyane nshuti ukomeze kose dushima Imana kuko hari abakwifuza bati icyo mbana njye nkabera muriya tugira kwihangana yabashaga kuzigeraho abarwayi arabakiza abapfuye arabazura ntabwo yigeze yinubira urugendo rumunaniza ibiregere bijyanye ubutumwa bitigeze birambirwa impuhwe no kugira neza ibyo gusa byamurangaga reka tumwigire naho papa ntituzamera umusozi wawe wera ngamirinda uzaturangiye majyawe ugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka ubori umutima ushimira ngendeye kuba ku musozi wawe
shaka guturamiye majawe nije basogokuruza bakeya aho iwa bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho twigereje twifuza gusaba ngendeye kuba ku musozi wawe shaka guturamiye majawe basogokuruza bakeya aho nibo bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho nibo bategereje twifuza gusaba guhagarara natsinzwe n'urubanza nkarwana n'isi n'umubiri nuko satani afashe imbaraga twizeye kuzamudutsindira kuko ukuboko kwawe gukomeye ngendeye kuba ku musozi wawe shaka guturamira ihema ryawe nije basogokuruza bakeya aho nibo bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho nibo bategereje twifuza gusaba ngendeye kuba ku musozi wawe shaka guturamira ihema ryawe nije basogokuruza bakeya aho nibo bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho nibo bategereje twifuza gusaba mukunzi wanjye mwiza abashazagera aho twese duharanira abakire ndetse abakene bose bahora baririmba ijuru mana mfashe nanjye nzegereyo ngendeye kuba ku musozi wawe shaka guturamira ihema ryawe nije basogokuruza bakeya aho nibo bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho nibo bategereje twifuza gusaba ngendeye kuba ku musozi wawe shaka guturamira ihema ryawe nije basogokuruza bakeya aho nibo bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho nibo bategereje twifuza gusaba ngendeye kuba ku musozi wawe shaka guturamira ihema ryawe nije basogokuruza bakeya aho nibo bategereje twifuza gusaba oya duhimbaza tuti uwera aho nibo bategereje twifuza gusaba
umwami yarafite uruzabibu hafi y'urugo rw'umwami. Uwo mugabo utagira ubwoba ni Naboti. Mbega umugabo ukomeye uhagaze kuri gakondo. Umugabo udatinya n'igitsure cy'umwami yarafite uruzabibu hafi y'urugo rw'umwami. Uwo mugabo utagira ubwoba ni Naboti. Haguruka ufungure kuko uri umwami. We kwigunga ngo wihebe ndakwereka inzira. Bashaka abagabo babiri b'ibigoryi ngo bashinje Naboti ibinyoma baterwa amabuye. Haguruka ufungure kuko uri umwami. We kwigunga ngo wihebe ndakwereka inzira. Bashaka abagabo babiri b'ibigoryi ngo bashinje Naboti ibinyoma baterwa amabuye. Naboti akimara kwanga guha umwami uruzabibu, mbega ngo umwami ararakara bikabije. Ezebera ashira mu bikorwa ibyo yari yasezeranije abo. Ati genda ufate uruzabibu Naboti yapfuye. Naboti akimara kwanga guha umwami uruzabibu, mbega ngo umwami ararakara bikabije. Ezebera ashira mu bikorwa ibyo yari yasezeranije abo. Ati genda ufate uruzabibu Naboti yapfuye. Haguruka ufungure kuko uri umwami. We kwigunga ngo wihebe ndakwereka inzira. Bashaka abagabo babiri b'ibigoryi ngo bashinje Naboti ibinyoma baterwa amabuye. Haguruka ufungure kuko uri umwami. We kwigunga ngo wihebe ndakwereka inzira. Bashaka abagabo babiri b'ibigoryi ngo bashinje Naboti ibinyoma baterwa amabuye. Mbega icyaha cyo kunyaga ndetse no kwica nibyo biriho muri iyi si ya none. Turashaka ubutunzi hasi hejuru, kugambana ndetse no kwica kunyaga bireze. Mbese twebwe abategereje kugaruka k'umwami duhagaze
bose muri iyi si ya none nidufite uruhare mu ikorwa ry'ibyangoraruguma duhinduke Yesu aduhindure basha turera aratwitangira maze aradupfira turarokoka. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kuba ndiho nitwa umwana wawe biramagije. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kuba ndiho nitwa umwana wawe biramagije. Imana twishime kuko twabonye umucunguzi, twakijijwe urupfu rw'iteka kuko amaraso ya Yesu akiza. Uretse n'icyo gihe na n'ubu aracyatwereka urukundo, niwe ukwiye kubaho mu isi no mu ijuru arakomeye. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kuba ndiho nitwa umwana wawe biramagije. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kuba ndiho nitwa umwana wawe biramagije. Ushinga mukiza kona tutadukoreye, nikiko biturage wanye n'amaraso watumeneye. Tuza kuririmba twamamaze kuri bana y'ukuri, tuzagusingiza iteka kuko ni wowe ukwiriye. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kuba ndiho nitwa umwana wawe biramagije. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kuba ndiho nitwa umwana wawe biramagije. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha nari kugana he. Haleluya, shimwa Yesu nzakuririmba iteka, iyo utaza gucungura njyewe munyabyaha
nari kugana he. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kubona iwanirwa umwana wawe biramagije. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kubona iwanirwa umwana wawe biramagije. Nta kindi kimenyetso gatangeneye cy'urukundo nkunda, kuko kubona iwanirwa umwana wawe biramagije. Imana ima buri musigiti itaye kubundi wese nayirondora. Nabwire bubu bikanye aho kingirira neza na numwibajije. Ifite uyite dukora bamunota cyangwa isegonda tumara. Niyo mpamvu yitwa Imana igira imbabazi ndetse n'urukundo. None twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya, kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwima, ntacyo twakuburanye. Ibyiza byose mwabura bifite, none twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya, kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwima, ntacyo twakuburanye. Ibyiza byose mwabura bifite. Sobanukirwa imbaraga n'ubushobozi ufite, nasanze nawe muhanye haba mw'isi ndetse no mw'ijuru. Ntekereza iramutse ikuretse ijya kubaho mu gihe gito cyane, atari ubuntu bw'Imana twapfa twashira twakwibagirana. None twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya, kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwima, ntacyo twakuburanye. Ibyiza byose mwabura bifite, none twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya, kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwima, ntacyo twakuburanye. Ibyiza byose mwabura bifite. Bigira umumaro mu buzima bwacu, bikaba byiza kurushaho iyo bifatanyije n'umutima unyuze. Kandi uko wabaho wishimye udafite Yesu ni iby'igihe gito. Itamu Uwiteka wenyine niwe ngombwa mu mibereho yacu. None twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya, kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwima, ntacyo twakuburanye. Ibyiza byose mwabura bifite, none twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya, kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwima, ntacyo twakuburanye. Ibyiza byose mwabura bifite, none twakuvaho tukajya hehe kuri Imana y'ukuri. Icyo kose umugisha dufite uruta iyindi yose ni ukukumenya,
kandi nta na kimwe tugushinja kuko ntacyo watwiba ntacyo twakuburanye ibyiza byose mwabura bifite ntacyo twakuburanye ibyiza byose mwabura bifite ntacyo twakuburanye ibyiza byose mwabura bifite ushinjaguritse niwonzanye imbere yawe nguwamare mwami wanjye nanjye nahungira atari kuri wowe kuko hungira aho nibyo bimesha amahoro ni kenshi nagutabaje urantabara none n'ubu ndagarutse ngo wongere umfashe ni wowe Mana yumva kandi ikanasubiza ibyifuzo byanjye ukanambikira ibanga Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye sinegereza n'umwe wagusimbura mu buzima bwanjye kuko uri ingenzi ibyo nakora byose nagufite gahinduka ubusa ndagukeneye ube hafi yanjye mukiza kuva kera ntiwigeze untererana wambereye inshuti yo kwiringira nsubije amaso inyuma nkibuka aho wanguye ndapfukama ngahamya ko uri Mana isubiza Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye hari byinshi duhura nabyo bikatwereka ko Imana dusenga itabaho urugendo rwo gusenga ibyo ntibizabura kubaho kuko ni rwo ruganda tunyuramo tugakomera twavuga iki tutanyuze mu bikomeye nubwo biduca intege tugashaka no kubivamo reka tubitere umugongo twibere inshuti n'akarago burya ku karago habitse ibanga rikomeye Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye Mana urasubiza n'ukuri urasubiza iyo naba niceceke wowe uranyumva bidasabye ko njya mu buvumo cyangwa kure mu misozi undeba mu mutima ukumva gusenga kwanjye wanjye nyoboye uko ndi bose ngira amahoro angirisha umuraba w'ibyaha amaboko akiza
ngeze no mu kaga ni mu maboko akiza ahoranye amaboko ye akanambwira ijwi ry'ihumure ati humura nzakuramiza amaboko akiza ni mu maboko akiza amaboko akiza nubwo naba ngeze no mu kaga ni mu maboko akiza ashaninda anyobora iteka ndacunza ati nyani kumwe nawe zikwahora ubundi iteka ryose ni mu maboko akiza ni mu maboko akiza amaboko akiza nubwo naba ngeze no mu kaga ni mu maboko akiza ni mu maboko akiza amaboko akiza nubwo naba ngeze no mu kaga ni mu maboko akiza nubwo waterwa n'amakuba menshi maze akagutera kwiheba cyane wibuka imigisha yose wahawe ibyo wakoze biradutangaza wibuka imigisha wahawe wibuka imigisha Imana imigisha Imana iguha ibyo yakoze biragutangaza ururemerewe n'amaganya umusaraba urakuremereye ibuka imigisha yose wahawe umubiri wibuka imigisha wahawe wibuka imigisha Imana imigisha Imana iguha ibyo yakoze biragutangaza ubwo wabutewe n'impagarara isi izaguhagarika umutima wibuke ko ufite abamarayika bazakurinda bagupfumurize wibuka imigisha wahawe wibuka imigisha Imana imigisha Imana iguha ibyo yakoze biragutangaza wibuka imigisha wahawe wibuka imigisha Imana imigisha Imana iguha ibyo yakoze biragutangaza nagimishe cyane hanyuma perezida wa korali abacunguwe bamutize uruvugiro ambwire kuri ibi bituruseho gato yes
Perezida uriyumvutse? ndiyumva neza kabisa. Bwa mbere nakwiyumva mpagaze neza. Ushingiye kuki? Ako hagarara ureba iteraniro. Buriya ntabwo nabishobora kuko ndi kwiyumva meze neza pe. Ashaka kuhagarara ureba ruguru kugira ngo tugirane ikiganiro cy'amasegonda make cyane. Uyu muntu ameze neza aje agaragara isoni. Hanyuma nasirasuhuza aho mutari kurebana. Abakristo bene data mukomere. Si uku nguku. Ariko muganga ndabibonye, muganga nagusuhuje mu izina rya Yesu. Ndureba. Hanyuma icyo nari ngiye kugarukaho, muganga yagiteye imboni kare. Ariko muganga urabona uko biri kose anduka. Uko biri kose harimo abantu bahoze banyongorera bati muvuye muri odiyo David murayikoze birenzeho muraje, hari icyuma mugize mushize imbere. Umuntu yari akishoboye ariko nibwo atari nje ugiye kuvuga kuko cyo nawe nishoboye. oya Reka kimbaka uturuka hasi kugera hejuru no bwambere nabo Haleluya. hanyuma naza yayigire hano imbere gato, hari ingweto mbona hariya mu bihugu byo hepfo. Buriya egera hariya gato, ari mudari kugamba. Haleluya. Ngo ngwino uvuge ko Azariya reka yaje Azariya rwose Azariya hari icyo mumbitsemo, ariko imyaka yanjye mwitondera cyari hasi. iraje Itonde. oya ubundi wowe nuko ari perezida ariko tunshyize mu uko abantu bambaye ibigaragara titire nayisige hariya. reka hari Yego. uretse no gupfundura udukweto twazariya ntabwo wadupfundura. Ushingiye ku kirere. icyo nashingiyeho uretse no kubesha urukweto zariya yambaye narwambara. ubwo bivuze ngo niba ndadupfundura nawe ndadupfundura. yambaye inkweto ariko Azariya ariko turaza kubaza muganga gatoya niba uzi amateka uko umuntu abayeho. Azariya rwose nanjye nakubonye ndatangara. Hanyuma nta muntu ufite uri mu muhanga waba warayikoresheje muri Europe. icyo ndiyumvise kabisobanure. Imana ni nziza kandi ibihe byose. Imana ni nziza, niyo kamere yayo. Hari umumama w'inshuti yanjye tugiye duhura mbere uko ansuhuza arambaza ngo Azariya wasenze Imana ubura iki? Mu magambo makeya, iyo wasenze Imana ukayikorera nta kitagoreza. Murakoze. hanyuma Sumayeli rero mu masegonda make, we harabura iki ngo ujye ku karago? Harabura iki ko nanjye nza n'ukagezeho? oya kandi kugeza ubu utamukurikira. oya ntabwo byose byazira rimwe. Azariya icyantunguye n'icyanyemeje, ayambaye mu masaha nyuma ya saa sita kuva saa munani. iriya saha amasaha abiri irangweto, amasaha menshi maze hanze n'abiri. buriya irangweto nagiye kumara nk'iryo koti ryawe kuko naryo iryo narihoranye narihoranye. Hanyuma yego nari ngikubaza ngo perezida wa korali harimo amajwi nagiye numva utangiye kurekura ibyuma bakaneshe cyangwa se ajyana abambereza igihe turakimara nshinga kandi mwari mukoze cyane kunyibutsa, mwakoze. Hanyuma Azariya nyuma y'ibye Sumayeli undega amatwi, ibi bintu byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo uyu munsi wa none uve ku gikorwa kimwe mu kwezi kumwe, ukundi kwezi, buri kwezi ugira icyo nakwita igikorwa kidasanzwe? byagusabye iki kugira ngo natwe tugire icyo shaka? murakoze cyane. nguko Azariya yamaze kubivuga,
nta buhanga nta bushobozi uretse uriya umugabo hejuru. uwo hasi we uwo hasi azatanga izindi ngwana ariko ntabwo ari kuzizi z'abacunguye. yego ntabwo hasi twe tugufite dufite uwo hejuru, niwe wadusohoje gukora ibyo byose uri kugamba. kandi koko nibyo tuvuye kuri audio mu cyumweru kimwe tuja ku mashusho volume ya 2 turabirangije dutegura amavuna ubwo n'ibindi byo wakomeje n'ibindi byo uri kureba. icyakora nanje hari ikibazo nagize. yego ubwo nari ndi gukurikirana iniforume izaba ikwiye aba bantu. amakuru mfite no kwaretse no kurya indi ikaba yarasubiye inyuma. buriya nawe wikoreye ibibazo byo nari nikoreye dore woje. umudamu wanjye asigara anshinja n'ibindi bintu byo ndazi ngo kubera ko inda kijya ngo manza hari ahandi hantu. ubwo nawe ndi kumusaba imbabazi rwose. mu ruhame ni ibibazo bya korali tuba twikoreye turi kureba uko biragenda. yego murakoze cyane. nyemerera tuze kugaruka mu kindi gice ni indirimbo enye. yego igitaramo muze gukomeza kunyurwa nacyo. amena. mugenzi wawe ibaze mbese bimaze iki? Yesu mwami adusaba kugirira neza abandi kuko imirimo yose y'ubugiraneza imbere y'Imana irandikwa. korane tukiriho kugira ngo kuri wa munsi w'urubanza uzambikwa amakamba inyenyeri. Yesu mwami adusaba kugirira neza abandi
amwegera amufasha amumara ihuma yarafite ndetse aramurwaza mbega umusamariya w'umunyampuhwe yakoze uko ashoboye akora imirimo y'ubugirane zafasha uwarubabaye. Yesu mwami adusaba kugirira neza abandi kuko imirimo yose y'ubugiraneza imbere y'Imana irandikwa. Korane tutiriho kugira ngo kuri wa munsi w'urubanza uzambikwa amakamba y'inyenyeri. Yesu mwami adusaba kugirira neza abandi kuko imirimo yose y'ubugiraneza imbere y'Imana irandikwa. Korane tutiriho kugira ngo kuri wa munsi w'urubanza uzambikwa amakamba y'inyenyeri. Yesu mwami adusaba kugirira neza abandi kuko imirimo yose y'ubugiraneza imbere y'Imana irandikwa. Korane tutiriho kugira ngo kuri wa munsi w'urubanza uzambikwa amakamba y'inyenyeri. Data
we, data we, mana we, mana we, urima ifite ubushobozi, urima ifite imbaraga, nahubanye nawe w'isiro ijuru, nahubanye nawe mu mubiri byose, urashoboye, urakomeye, uri Imana. warinze Daniyeli igihe bamutaga mu rwobo, bamuhindare ngo zize zimurye, aho kumurya mwami wanjye waraje ufunga iminwa yazo. Data we, data we, mana we, mana we, urima ifite ubushobozi, urima ifite imbaraga, nahubanye nawe mw'isiro w'ijuru, nahubanye nawe mu bihe byose, urashoboye, urakomeye, uri Imana. Azadukorera